Burya umugabo nusohoza ubutumwa bwamutumye ntaniganwe ijambo, ahorana umurava mu byo akora byose, nk'umwana w'u Rwanda aharanira ubumwe bw'Abanyarwanda. Rubavu. Baza mutakirya ariko. Ingagi za Rubavu! Murakoze cyane. Nyakubahwa Umuyobozi Mukuru wa Polisi wungirije, abayobozi b'inzego z'umutekano bari muri aha, Nyakubahwa Meya, abayobozi mwese, bavandimwe, bashoferi batwara moto, abagenzi, abaturage ba Rubavu muri rusange, ni kubaha ikizamini cyangwa mbanze isomo nyuma ze gutanga ikizamini? Mbanze isomo? Oya, muri abahanga, reka mbahe ikizamini. Gerayo, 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 tugereyo, bagereyo. Aha maze kumenya ikiduteranyirije hano. U Rwanda rwacu ni igihugu bw'ibintu byinshi dukenera. Ubwo noneho turi mu bijyanye n'umuhanda n'ibinyabiziga n'umutekano wabyo, reka tuvuge ubwiyongere bw'imihanda. Imihanda myiza iriyongera umunsi ku wundi. Amamodoka, twebwe mu bwana bwacu twagendaga mu makamyoneti hejuru ngira ngo tujya kwiga. Amamodoka amaze kuba menshi, amamoto ni uruhuri. Ibyo byose ni ibyiza bigomba gutuma tugera ku iterambere, ariko kurisohokamo imburagihe ni abagomba gukomezanya natwe baramugaye. Ibyo ngibyo niyo mpamvu ubukangurambaga dufatanya na Polisi y'Igihugu twese tugomba kubwitabira. Iyi mihanda myiza, twabaha ingero nubwo twafata imihanda yacu, nk'uyu muhanda uva hano ukagera Rusizi, utarahaza twagendaga nabi, ariko impanuka zari mbarwa. Imodoka ziraba nyinshi, zikazana ibyiza ariko zikongera n'ibibazo. Icyo tuganira aha ngaha rero, ibyo bintu ntabwo biterwa n'uko umuhanda wabaye mwiza, ntabwo biterwa n'uko imodoka zabaye nyinshi, ntabwo biterwa n'uko moto ari nyinshi. Ibyo ntihazagire ubivuga atyo. Biraterwa n'imyumvire yacu n'imyifatire yacu mu muhanda, kandi nta n'umwe dusize, kuva ku mushoferi, ku mugenzi, umugenzi ugenda n'amaguru, ugenda mu muhanda n'ugenda mu modoka, abamotari, uwo batwaye. Imyumvire yacu twese Abanyarwanda ku bijyanye n'uko tugomba kwitwara mu muhanda, nta handi bituruka. Impanuka ntaho zituruka, ntabwo zituruka ku muhanda mwiza cyangwa mubi, ntabwo zituruka ku modoka. Ndagira ngo mbasabe duhindure imyumvire, twubahiriza ibyo ntari busubiremo mwivugiye abashoferi, ndetse n'ibyo abagenzi biyemeza mu itangazo cyangwa se mu nkuru. Dushimira polisi cyane izajya inyura muri modoka mbere y'uko abantu bahaguruka, twumvise mu kanya. Kubahiriza izo nshingano. Hari abajyaga bavuga ngo kugira ngo utinde mu ikorosi ngo watinda mu bitaro. Ko umuntu ufite ubwenge buzima, amasegonda warenzaho ukata ikorosi neza, wahitamo kumanika akaguru hariya cyangwa gutinda mu mva, niba uzavamo, kuko ushobora no kutavamo, cyangwa uhera mu mva imburagihe, cyangwa gusiga imfubyi imburagihe, cyangwa gusiga umubyeyi w'incike yari afite abana. Ibyo ngibyo rero ndagira ngo mbasabe buri wese abigire ibye. Hano byoye kuba umuhango ngo twagize umuhango wo kuvuga no gushyiraho, ahubwo buri muntu uri aha mu mutima we, murumva mutima hari ikintu kirimo, hari ikirimo. Iyo usanze imodoka yagaramye bariho bakuramo inkomere, niho ubitekereza. Ariko noneho kwirinda biruta kwivuza. Mureke buri muntu abishyire mu mutima we, abashoferi cyane cyane, ariko abagenzi natwe twoye kuba. Nabyita iki? Kugutwara nk'utwara, ari ngiye gukoresha ijambo guhishira udakora neza, kandi ntabwo muri abanzi ntitinye, ariko isoni zirisha uburozi. Kugira isoni zirisha uburozi, umuntu akaguha uburozi ubureba, ukifata ugakandagira, abagenzi bakagenda bafite, ariko bagatinya kukubwira. Ngira ngo umuyobozi mukuru wa polisi wungirije ibyo tugomba kuba dukora amaze kubitubwira. Abagenzi batinyuke, twe kugira isoni zirisha uburozi. Ariko iminota ingaho ugiparika, umuntu aba akugezeho. Iyo uhuye n'imodoka imbere utabasha guhita udepasa, wa wundi wari ukuri inyuma aba akugezeho. Umuntu ngo yasize undi yiruka, ageze imbere asanga yakubise igiti, aramazi atese. Burya wasigaga ari aho ujya wirukanka ujya kugarama munsi y'umuhanda no kubura ubuzima, nta mpamvu. Turagira ngo rero dushimire cyane ibijyanye polisi y'igihugu, byaba mu muhanda, byaba ahandi, ntabwo bishinzwe polisi gusa. U Rwanda murabizi, twateye intambwe ikomeye mu bijyanye n'umutekano mu nzego nyinshi, zaba iz'uwashaka kwigerera igihugu, yaba umwanzi, yaba tumaze gutera intambwe nyinshi, kandi biragaragara no mu bushakashatsi n'ahandi, aho bavuga abantu bashobora kugenda nijoro bakijyana bakagaruka, abakerarugendo batagira ibibazo. U Rwanda rurimo, kandi mu bushakashatsi bukorwa ku rwego mpuzamahanga. Ntabwo rero impanuka zo mu muhanda arizo zigiye kutunanira. Ngira ngo turahirire ubuyobozi bwa polisi ko tuzabikora. Turahiye, muzamure ikiganza turebe ko tuzabikora kandi tukabigeraho, tukazigabanya ziriya mpanuka bavuze zigabanuka 40% muri iki cyumweru, zikomeze zigabanuke, zizajye no munsi ya 40. Birashoboka, tuyifashe. Ntabwo polisi ari yonyine ishinzwe akazi k'umutekano, ariko se no gutanga amakuru, dutinyuke tubwire umuntu ngo ibyo uri gukora ntabwo ari byo. Ariko icyiza noneho ni uko bashyizemo ko ari nawe uzajya abyivugira, akivugira ibyo ari gukora. Abashoferi rwose tube inyangamugayo. Umushoferi akenshi ndatwara ni abagenzi, wenda sintwara banyishyura, ariko nanjye ndabatwara. Twese tube inyangamugayo, twihatire kubahiriza amategeko, twihatire gushyira imbere ubuzima bw'Umunyarwanda, ubuzima bw'Abanyarwanda tubushyire ku isonga. Ndagira ngo rwose twizeze ubuyobozi bwa polisi ko turahari muri ibi byumweru 52. Ahubwo ubwo tuzajya hamwe turebe buri cyumweru tuzajya dukora iki, ariko twoye gukoreshwa n'iby'uwo munsi twakoze ibikorwa gusa. Buri wese umutima we umukoreshe, ahubwo biriya byumweru bizajye kurangira twarabaye abandi. N'ugeze mu muhanda avuga ati Abanyarwanda uko badushima ku mutekano wundi, avuga ati uburyo batwara imodoka, uburyo bubahiriza amategeko, uburyo boroherana mu muhanda, uburyo bagira isuku. Hari bakeya nanjye njya mpagarika, ugasanga umushoferi, umuntu uri mu modoka afashe akantu, amaze kurya umuneke cyangwa akantu arakanaze. Ni ibintu bimaze gucika ngira nka 90 na kangahe%. Azamukurikira mu birometero nka bingahe, bari musubire mu kazane. Mbikora nishimye, ari ngombwa, ari byibuze kugira ngo bariya abantu bajyane isomo, reka mbikore. So ndagira ngo rero mbasabe duhinduke ku buryo noneho, ariko ntabwo tubikorera amahanga, nta nubwo tubikorera ubushakashatsi, nta nubwo tubikorera amarushanwa, ariko nabyo ni ngombwa mu rwego rw'isi. Igihugu kirimo impanuka nkeya kigiye kiba u Rwanda. Igihugu umuntu agenda mu modoka akinjiramo hariya akumva ari bugereye amahoro kiba u Rwanda. Ariko n'ibindi bibi bityo ntabwo nifuza ko biba u Rwanda gusa, ko ni intego dusangiye n'ibindi bihugu. Ariko ibyo ngibyo byanze bikunze tugomba kubikorera. Abagira ngo rero uyu munsi mbasabe twese tubikore dutyo, kugira ngo cya kizamini cyanjye kiri mwagisubije. Nujya guhaguruka umugenzi, nujya guhaguruka iwawe mu rugo. Kera Abanyarwanda bajyaga, hari abajyaga bemera umwaku kera, akagenda yagera hanze yatsitara akagaruka akitahira, akavuga ati ntabwo urugendo rukibaye ruzima, akisubira mu rugo. Cyangwa yahura n'umuntu, hari abantu bajyaga babeshya batera umwaku, amaso akigarukira, urugendo akarusubika, akavuga ati nahuye na runaka, ese kugarutse? Ati mpuye na runaka, urugendo ntirukibaye ruhire, akagaruka rwose akarusubika. Ariko ibyo ngibyo ntabwo ari byo mbabwira. Ariko hari n'abashoferi ngira ngo.